Ongisogezi. Ongisogezi zanga. Kubera iki nabonye ibyo nabonye? Hapana, marike ntabwo yagenda. Kubera ko atogenda. Eh? Uyu mwana azi kwakitinga n'uwa. Niba Oya, ukuntu yari Barezi zari zishoboye. N'umugeni neza. Reka tube abanyakuri, sibyo? Ureke kutubesha, eh? Buriya nyine twese hari igihe umuntu ugeraho ukavuga ati wenda ibi bintu bishobora kuba ari ikinyoma, ariko hari kamwe wazugera ukemera nawe. None se ko waba wahagurutse uduherekeye? Kuva n'utangira. Ko waba wahagurutse uduherekeye? Guys, tubahe ikaze kuri King Power TV 1. Abatarakana subscribe, mugende muhakande, ni akantu gatoya gusa kogosha. Hanyuma uyu munsi noneho twabazaniye prank y'igitangaza. Ni ukuvuga ngo petit frère yari amaze iminsi ku ishuri, yagiye ku ishuri kuno kwezi kugitangira. Ni ukuvuga ngo yaje uno munsi, amaze twavuganaga nawe kubera ko yari ari mu kigo, kandi tuba tuvugana gusa nyine twarabipanze, turavuga ati reka tureke kumuvugisha kugeza igihe azazira. Ni ukuvuga ngo kuva yaza, yageze mu rugo mu gitondo, ubu ngubu ni mu ijoro, ntarabona mushiki wanjye mutoya, ntibarabonana. Ni ukuvuga ngo yashitse aramubaza, baramubwira ngo ntawuhari, gusa ntibamubwira aho yagiye. Ni ukuvuga ngo nanje ndahageze, mpageze arambaza, nasanze aryamye, ariko namubwiye kumuzutsa, nimara kumuzutsa turebe uburyo bigenda. Ni ukuvuga ngo prank yose uko igenda kose, urumva, prank yose uko igenda kose niwe tugiye kuyikorera. Ariko araje, namara kwinjira ngiye kumuzutsa, nimara kumuzutsa mubwire ko hari abashyitsi bagiye kuza, abashyitsi baje kudusura ari nta bandi, ari sister washatswe ashakwa n'abatazunguzwa. Ni ukuvuga ngo iwe nyine ari ukuntu ashobora kureactinga, ariko ndabizi ko ari umuntu nyine w'umugabo kandi aramukunda cyane, sinzi uko apfa kubyemera. Ariko uko biba byose, ni ukuvuga ngo iyo ni prank twakoze igitangaza. Ni ukuvuga ngo agiye kuza, namara kuza mubwire ko tugiye gukora prank, nako simubwiye ko ari prank, ndamubwiye ko hari abashyitsi bagiye kuza tubakire, kandi sister ni ukuvuga ngo ejo mu gitondo ashobora gusubira, baje kudusura gusa bahita batambuka. None ga guys, mukurikirane turebe uko tugiye kugenda. Yes. Umusaza mukuru. Mwicara hamwe. Nta mahoro. Makuru y'iminsi iri hakurya waho. Turakomeza, yirukana kera. Duherukanye kera, hari hashize iminsi, twebwe turi amahoro no muri iyi ville. Sorry, namba araje kigira. Amakuru y'urugo. Ko ntabwo muza muvugana, ntabwo muza muvugana. Gahoro ubuzi nyine abibuka kigeze kuvugana. Hari urubuga kuri Facebook. Burya yahasize turibuka ko bijya i Kampala abapfurero bayize. Kampala abapfurero, Kampala abapfurero. Bose siba kuko biza guhura n'igipfurero mukava. Umugabo yaravugaga ngo iyo yaganiraga na Gipfurero bakumvikana. Kandi nacyo meze mute, meze mute? Chérie, Alice, Alice, Alice. Ndanyuzwe yashitse, yamubaye ngo se Mariki yari hehe? Ngo se Mariki yari hehe? Ndajya wamubonye. Muravugana? Ari ni petit frère. Ari ni petit frère. Mwavuye ari akwa kabiri cyane kwa sister. Nubwo twari tukibona twatinze cyane. Mbere muri Kenya. Hano muri Kenya. Ese wari usanzwe uhazi? Hano nza mpagira rimwe na rimwe. Mpagera rimwe na rimwe, ntabwo nzaza ngo nsure. Nzaza nkagira igihe. Mperuka kubona nimba ari cya gihe cya ujya wigira ku musanga aho bakorera. Hano hepfo gusa. So hano niho mu rugo, ndagira ngo nta wundi wari wahagera. Ni ukuvuga ngo ni hano twibera, uku ni uku tungana, hari abandi badahari ariko urababona, abandi uzababona ejo ntabwo bahari. Muno turi benshi, usanga tuba tumera nk'ujya kw'Abasudani. Abanyamurenge bagiye barabyara cyane. Uretse no kubyara, tuba twama tugira n'abapanga. Uyu nguyu uyu wacu Christophe yibera mu wacu, nibera muno, ndaza ava muno. Ukuvuga namuhaye ikaze igihe icyo ari cyo cyose, agomba kuba yumva ashaka kugeramo, agomba kuza. Christophe ni umuntu w'umugabo cyane. Cyane. Kiriya kiganiro duherutse gukora, niwe wa mbere yarambwiye ngo azi ngo iwabo ni mu Minembwe, ese ajya yitwa gutyo Munyabarimba. Arangije ntiyambwira n'umwana n'umwe azi wo mu Minembwe. Arambwira ngo abanyeshuri ngahariya imuzabona na volume ngo bazafungure ishuri ngo mu kwezi kwa 11 ngahariya. Ngaha. Abanyeshuri bazafunga mu kwa 11. Ese igihe nakoze ubukwe wari uri hehe? Wari Kampala? Gusa twe twaba tukuzi, ntabwo wari unzi. Oya, mbere ahubwo ngira ngo twandikiranye kera. Kera ukishyira ku rubuga rwawe, ukishyira ku rubuga rwawe, aho ngo hari igihe wegera kugarukira muri Jensi gukina na ba ese ni ba Kiramani ba Nyambo. Mu Rwanda je nsigaye mba muri timu ya Regis. Ni ukuvuga nyine yo ndiyo. Uwo nguwo noneho muzakina n'isi zashira. Yakinanye yagera mu ikorari ukugara ari mu ikorari. Ubundi aracyari ubundi biriya ga. Alice, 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 mubwira aze hano. Umugore se uramuzi? Umugore. Tuzambona foto. Ntabwo nawe sinari ntaramubona. Ko atabasuhuza ntishimira kutabasuhuza, kutabavugisha. Ari kuri telefone karavugisha abo babona. Sino sino. Ndanye. Ego, mwana. Yego, yego. Bazagiye mu diaspora, kumbe yari umuntu bazavugana. Twamurangiye mu diaspora aranga, kumbe hari umuntu bakazavugana. Uganda ni muri diaspora. Eh? Uganda naho muri. Oya, ikibazo si diaspora. Niko mpamagareje bika. Bakoze bimubwira bagiye kumurangira umugabo akamarira. Ahubwo nanjye yarambwiye ngo yashatswe nta gahunda yari afite. None kuki wamutwaye nta gahunda? Nta gahunda yari afite. Baza kutubwira ukuntu mwabumburanye. Twashatse umwana. Gukora ubukwe. Ndabona ibyago cyagaga bari bari kugushaka kuza kwa mwarimu. Nicyo bari bagiye kukubwira. Mwarimu wawe azamuhamagara Mu akitaba gitondo atari yaje ku ishuri. yabimbajije ndamuhakaniye. Yageze hano. Ndanyuzwe nyine yambajije umusore Kutamubwira. twari tumushaka. Kutamubwira. Akareka. Hmm? Akareka. Baramubwira. Njya kubajije. Iwe none ndanyita wari uzi ko yari ku ishuri. Yari ari mu kigo, kandi iyo uri mu kigo nta telefone bakunze gukoresha. Kandi umusore yakoze atuvugisha. Sinzi ukuntu byagenze. Mwarimu wawe wari uri kuvugana. Kiri? Ntabwo mugeze kuvugana na mwarimu. N'uyu munsi babimenye nyine. None ngo muzagenda ejo? Twebwe twageze hano nyine na turi no kwihuta, turi tugiye kudutwara kureba gahunda yari ifite guhura n'uwo bakibwira ati twihutire iwacu za Uganda. None se tumwogenda basi uko se kera muradusubiye cyangwa tumwogenda basi k'ejo? Ah, nako mu kamaro k'icyumweru kimwe cyangwa iminsi kingahe cyangwa hano mu rugo tu. Ahubwo turi kumwe n'umushoferi utuzana, agomba kudutwaraho akaza kutugeza iyo mu mujyi. Muri benshi se? Njyewe n'abandi babiri. Oh. None Ariko iyo umeze gutya. Ese ko iwacu azavuga ko yageze hano akitonda? Kazavuga niwe wa mbere. Kuba nibyo uri kuvuga ndi mwana icyo gitangaje. Nuko yarakoze amakosa yaza aje he? Oya, amakosa Turashize, wowe wagiye. washatswe abarakosha. Niwe wagiye. Akagenda utavuze. Turi kuramushyigikira. Abandi bagiye bazagenda bavuze. Ntiyakubwiye amaze kugerayo. Eh? Ntiyakubwiye amaze kugerayo. Marikiya n'umwana Tasoni reba. Neza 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 ugira ngo ntuzi. Kandeko iwacu. Kabisa buriya umwana agiye ari mwabo ntaza kure, ntaza kure, umwana bahita babona gusa akiri mutoya. Siko ntarashaka. Wabwiye utamushinzwe. Nigeze kubwira ngo nawe tuzashaka. Sinamenye niba uzaje kureba. Bo twihuta. Mwihuta murarara. Oya. Muno dufite inzu nini nini cyane. Ni nini cyane, ariko twebwe iriya nyine dukeneye basi tugere iriya ku mupaka w'ikirenge, basi tuzabona. Muragenda rino joro? Ye, turagenda nijoro. Oya, kandi nanjye muzagenda ejo. Oya, ni ukuvuga ubundi tugomba kuva hano, natwe gahunda twari dufite yari iy'ejo, ariko abo bacu banyangiye bambwiye yuko Hari undi muntu tubana muno, ntabwo mwagenda mutagize, ntabwo mwagenda mutababonye, kandi vuba tuzase tugere iri iwanyu. Si ubu vuba. Ari hafi se? Oya, azaboneka ejo mu gitondo. Oya, tuzaba iby'ikindi gihe, bizaba iby'ikindi gihe kabisa. Tumara kikobetse. So Ese ntiburagira umwana? Turamufite, siko utamuzisha. Umuzanire. Ufite telefone nziza tunifotoze. Ese kurera kugenda Turabanza tubakire. Oya. None turashize. Ni ukuri iriya twari turi twariye twakoze agace. Mwariye? Twariye. Tubaza babaza. Cyane. Oya, ni ukuri. Hano twebwe ni mu kiraro. Oya. Basi nazana amata, sibyo? Nazana amata gusa basi mubone kugira, ariko oya, murajya, ntabwo wagenda mutari bo. Eh? Ntabwo mwagenda mutari. Oya, ni ukuvuga turarushaho turaza. Yabaye nyine nawe akageni. Oya, reka muzagende ejo murarara. Ntabwo twarara kubera ko abo bahungu turi kumwe, urumva twari dufite gahunda n'ubundi yo kugenda ejo. Sinari nabikubwiye se ko turi bugende ejo? Ndangizaga uriya wacu, abo bacu bahita banyangira ngo ejo bundi bafite akazi, rero bagomba kugenda bakagera hepfo. Ibaze mugiye mutabonye petit frère. Hari undi? Ni uwo nguwo nyine. Niba ari mu kigo nk'aba bantu bana gutonda cyane. Wasanga yatunguwe. Ni sawa. Ariko se Nzajya uvugisha abashitsi bamwe bazi amakuru. Bakwita ndanyuzwe. Mwibwira, yitwa James. Aza avuga gusa nuko nyine yatunguwe. Wabibona n'undi nuko yacecetse. Kandi Ahubwo uzanyobeye ukuntu wacecetse hano aratubuza nigera uzageze gute. Uwo nguwo azavuga. Kandi twazanye indi kuvuga ngo ije nigera mfite isuku natwe nyine kubera ko mba naramenyereye. Nta muzehe uba hano, mwisanzure pe, hano nta sobuka uhari. Iyo twaba dusanzwe tuziranye, ariko komeza. Ahubwo ndanyuzwe kugira ngo niwe wagize. Igihe nanjye mushiki wanjye igihe ashakwa bofu yigira kuza mu rugo azwi none umwana ndaceceka nari meze nk'umushyitsi muri Nuko bimeze bimera wawe. Ataje akazambwira ngo se. Ikibabaje ni uko ntazi umuvugisha n'ibyo muhungu. Ese muri bangahe iwanyu? Turi umunani, njye nari uwa gatanu mbese. Abahungu ni bangahe? Abahungu ni batandatu. Bose barashatse? Inyuma hasigaye babiri. Batarashaka. Wenda wari uriho inyuma yanjye babiri. Mwanyu muri batandatu? Abahungu batandatu. Oh. Turi benshi. Bari bake. Turi benshi. Ndanye utamubaza we ni umuki we uramuzi? Eh? Icara neza ukamukurikiza. Uramuzi? Ndamuzi. Umuzi? Ndamuzi kuri social media. Yitwa gute? Yitwa gute? So none utamubaza amakuru? Hmm? Muzasubira ku ishuri se ryari? Yaje uno munsi, ni ukuvuga ngo washitse saa ngahe? Ntabwo hose ari. Saa 4. Yaje kare. So Ni ukuvuga bafunze umwaka cyangwa igihe? Bafunze igihe, muzamufunga umwaka ryari? Ukwa 11. None uyu nguyu wamusize kubera akabanza akarangiza ishuri, ubwo yarashoje ishuri? Iriya gusa yarambwiye ngo ntabwo yiga ari umugore. Bose yari abarimu. Yarambwiye kabisa. Yaravuze ngo aziga arangize, bamwohereza mu diaspora yamayanga. Ngo aziga arangize, ndaza kubahamagarira umuntu umwe bavugane. Kuva agenda aramuvugisha kandi naze kumuhereza namba zawe. Naze kumuhereza namba zawe kuva agiye. Kuva agiye ntibaravugana be n'umunsi n'umwe. Natazi kumubwira ntabwo bavugana nawe itaranagura, sindamugurira telefone. Yari ayifite, umukuru wiwe niwe wayitaye. Oh, hari iminsi rero wasanga izindi. Wiga mu wa kangahe bwo? Kabiri. Yasoje. N'amazi. Bamusubije inyuma, batavuga ukuntu bamusubije inyuma. Bamusubije inyuma. Waje uvuye muri Congo ari wabanje kwigira? Wabanje kwigira Congo? Oh. Cyangwa se kimwe natangije basubiza inyuma. Oh. Kugira ngo azanirane n'abandi icyo Cyongereza arimo kuvuga kuzakura. Umuntu ari kubizamini basubirwayo kuko Uzi mu ngo amashuri y'imyaka cyane hano Kenya. Bo barayashoboye, ibo barayashoboye kabisa kugira ngo Christophe wancaginze aho ngaho. Nibaza nyifatira nyuma mumbwira. Ambwira ku ishuri ngo yari arishoboye cyane. Aza aba uwa mbere. Ntawamubaza. Aza uwa mbere, wa kabiri aho ngaho. None azakomeza ishuri. Ibyo bigomba kubaho gusa njyewe aho ni njyewe uri kubimwinginga, iwe yarahakanye kabisa. Yarahakanye. Ndanye wamubwira iki? Wamubwira iki? Ni wese umugore wa mbere uba wize, ntabwo ari we umugore wa mbere uba wize. Wamubwira iki ndanye? Ishuri yatagizwe, ndashaka kubikoresha. Wamubwira iki ndanye utamuvugisha? Sinaretse nje sinjye. Ngo ntacyo wamubwira kubera? Afite isoni bro. Ntabwo wari umukumbuye? None abashyitsi bari kumutovuza. Ni wowe waje kurebaga, twebwe aratuzi. So yarashaka gusa ngo ace hano, yarashaka kuza ese n'ibyari ejo hashize. Ejo nibwo twari. Ejo. Ejo hashize kwanza. Ejo. Ejo hashize. Eh. Yarashaka kuza ejo hashize, yarashaka kubanza guca ibiri kwa bukuru, baja kwa kabiri. Uyu munsi nibwo baje. So ndababwira ngo ntabwo bagenda batakurebye, banze bareke bakurebe, nyuma babone kugenda. Ariko namwe ngo mukomeze kumuhamagara, yihangane, nimba mutari kumwe n'abantu benshi, azagende hakeye, muzagende hakeye, ntabwo mwagenda gutyo. Oya, tugomba kugenda nijoro. Nijoro? Mbese Abahungu. Ni bakuru banjye, abo ngabo nibo mbese basa n'abari bambere. None ibirori muzabikora ryari? Ibirori. Ese ubu byararangiye? Ibirori nyabaki? Byararangiye. Izo ntabwo ari ibirori. Ibirori nyabaki, ibirori nyabaki. Niko byararangiye nuko kose. Oya, muzakora ibirori nyabwo. Abarimu baduseje ahantu imigani basigaye amacana, abasitari bose babayeho kubungu. Ninde ndabona? N'akanyamukwego yarabonye. Ese kubombora biba mwiga, muza mutuma mwiba abana b'abandi? Mubwira ko n'abakoze amakwe basigaye bayagize. Ariko nyine uragatandukana n'umuntu ariko mwarakoze ubukwe. Mwopfa gutandukana mwarabumbutse. Aya. Kuriya mwamusebeje. Ubu ni ugushigikira amafuti. Oya, ntabwo bizabaho, ntabwo bizabaho. Ngenda byanga. Ubundi byose gutandukana byose birasa. Inzu n'umwana wamusubiza. Ari ubukwe, ari inzu z'ubu. Ababomboye ni nabo bakunda no kurambana cyane kurusha Cyane, nanjye nibyo. abamanitse ibiganza hamwe. Hashize igihe tukabonana. Tukiri bato, none tuvuyemo. Ariko ntabwo ushaka uzoza umubwira azoshakira. Uwo ngo yarananiye uwo. Twese tuzuba. Bazoshake bose, nanjye ubu nyine byararangiye. Uwo iyo yaranabomboye ngo nawe basi. Kubwira abasore ngo bashake ntabwo yego atari kabisa. Abantu bose tubaze babyumva mu munsi umwe. Oya, si ukubyiyumvamo, ni ugumara buriya gusa. Umunsi wamashije bizahita biza. Si none. Bizahita biza, kandi buriya nubwira ko oya, uzi ukubwira iyo ugeze mu gihe cyo gushaka. Urabona uyu mugore wanjye namugezeho kuvuga ubwira. Ese muragiye nyine? Oya. Ko mwawe mwihuta, mwaratubabaje. Ariko ako kantu wakabije. Ati mwaratubabaje. Umukobwa umwe gusa niwe nagezeho nsanga arakuwe. Uvuga nawe yarakuwe. Nawe arakuwe. Abandi mu marira ahangaha. Ntabwo ari gahunda kabisa. Niko bimeze kabisa. Abo bandi. Mariki, none nawe uragenda cyangwa urasiga? Irasigara. Arasigara. Reka baze arangize kino basi, kuno kwezi uzagaruka kumufata. Ese wowe? Uzi ko utavuga rero. Umugabo diporome atakuye mu bakari. Umugani ngo umugani diporome. Musige. Ufite isoni. Ngende njyenyine. Ariko ndamukura. Icyo kibazo mfite. Yagize iminsi ingahe arira? Iwe. Sarire, sinzi abakobwa ukuntu bazambwira. Namutwaye asa n'umutwa uta amakuru yawe namutwaye ntazibuka, ariko namubwije nari ngiye kumugarura. Umuntu warukihawe yakikiza amasomo. Atigeze akura mu bantu. Nuko bimeze kabisa. Uwo ni umwana wanyu? Nana, ona Malkia. Ona anti. Yemeze muheza. Tumurebe. Azayamarira. Azatinya. Oya, yanze Marikiya. Azatinya. Wowe utamusezesheje. Yamuheza. Muheza Malkia nyabo. Nawe ziyamira. Make, urabona uko yakuze. Ntabwo ari umuntu yari agiherutse ke. Ntakagikuremo. Kuntu kimubere. None na namubwiye ngo agisige. Yarambwiye ngo nashaka ngo azisiga ibino zo ku minwa, none biri he? Yigeze kubwira ko azoshaka. Yarambwiye ngo nashakwa. Yigeze kubwira ko azoshaka. Ageze imyaka 20. Ese ko wasa nkaho wamushyigikiye cyangwa 25. niwe wamujyanye? None Niwe wamusanze? ntageze imyaka yo gushaka. Ntageze imyaka yo gushaka. Mushiki wumva murumuna wiwe yahuye bari bagiye kumubombora baramuhungisha. Sindagitaha bivugisha abashitsi. Kurugabo zagenda kuri 12. Baga nimubwire muvuge bagende. Baje he? So ko babirukana. Ntibasezeye. Twirukana, ariko tugere tugende twatinze cyane, kandi niyo tubimenye twari kuza kare tukagenda twifotoza. Ntabwo twari duhari hano se na Yuga arabaza ko twese nibo twari tugishika. Sigaye nshika buno saa 4 za nijoro, saa 4, saa 5. Ubwo naje kare kubera ko nyine nari mfite gahunda yanyu, biba ngombwa ko mwihuta nyine aho nari mfite guca gusa sinakira. Tuzagenda tuvuganaho gahoro gahoro, wenda twebwe tugende kubera ko twatinze cyane. Reka ndangize inzira. Kandi nuko tukiri Ko nta line hano ufite. Ariko ntabwo utabivugisha. Baza bita ku isimukadi. Ese baramukanyije? Ariko mwaramukanyije? Niba Marikiya Oya. ararira. Marikiya gute? Turaza guhamagara Shemeke kuri videwo. Nuko nyine bagiye ku kazi, bambwiye ngo bagiye bagiye ku kazi. Oya, barategereza igihe avirayo. Ese ubwo turimo dufite na sawa bazanye ntibaze witonde. Twatinze iwacu. Witonde gatoya. Sorry. Bahitamo gupositinga ngo wagiye mu bihugu by'abari abagabo bati we ugenda taxi. Uko nino yaraje. Wasanga Bagenda muri aba bahungu bakunze ni muri diaspora. Oya, tonde gatoya, baraza. Hari ahandi utarabona. Baraje, hari abandi baraje. Tonde gatoya, baraje. Ufite aka wifi hano umukonekite se ndandike mbabwire yuko Ndayifite. Heza ndayiheza sana kweli. Yoritse tunda. Malkia ntayizi se. Malkia. Murinze kwigora muzamata mujye twamuye. Tukinywa amata Malkia. Oya, oya. Turahazi. Zana umutsima. Ubwo Zana umutsima rero. Oya. Arasomera Oya. ntabwo yogera n'umuntu atanywa amata. Ibintu byo kurwara kugera Ntabwo yogera mu kumva wogera mu ntoki kare. Kumva wogera mu ntoki. Oya, mutubabarire mureke mbabwire ukuri. Sawa. Mwitondere mve mare kurya mbaherekeze. Ayo ni umwanya wose rwose. Ngampe iyo telefone ndebe nimba nahakira. Arambwira. Mwari kugenda hakeye ndabizi bakabaherekeza. Mwari kugenda hakeye. Oya, reka tugende. Mufashe kuri iyo telefone yanjye. Ndebe nimba bataza kuza. Baguhamagaye. Oya nyabuna. Mwagenda muhaguruka saa ngapi? Muhaguruka saa ngapi? Twebwe ni ukuvuga aho twatinze kuko bari batubwiye ngo turenze iminota tumara tugeze saa 6. Urabona rero saa 6 zarenze, saa 6 zarenze kabisa, ndetse tugenda, sibyo? Reka reka bazi. Yego. Gatoya. Oya, mureke ni ukugenda, turahazi, turahazi cyane. Malkia nawe urahazi? Muve mbabwire, mbwire mbabwire, twaje turi twageze nari hose twagiye dushotse twagiye urumva nyine. Malkia wabaye kwa kabiri. Cyane, yaje ari kumbwira ngo Kasarani ni kimwarimu. Twatwitayeho cyane, yaje iwacu ari kumbwira ngo musaza we nuko None uko yamubonye. Ahubwo icyatangaje bombi bakinnye ngo ntibakinnye ate. Icyo si igisirikare cyigeze kuba iriya kera tukiri abana. Bakinnye. Abakecuru yaraga. Kandi ntikigeze gitinya. Kiriya gisirikare. Abakecuru baragitinyaga ngo bateka ibyo barahimba. Tabashimye. Yihanganiraga mbese mbasha. Iyo umuntu yageze ibukwe aza aceceka. Oya, ndanyuzwe hano sintase kuko nakubwira ngo wisanzure. Ndanyuzwe ni nkaho atakwishimira. Oya. Ubishimire ureke kubishimira. Ntabwo Marike yarongotse. Bamusanze hano. Marike asanzwe yambara ati Yemera ko yashatswe. Umunsi nibwo mukimubwira ubwenge. Kazo yarazi Ntabyo kandi yamenye. yashyitse mu gitondo, none arangije abaza uyu nguyu, abajije madamu nawe noneho yaramuha. Uyu yamubwiye ko yagiye ku ishuri. Amubwiye ko agiye ku ishuri. Ikigo cyacu kiri kure. Oya, mu kigo ntabwo byemewe. Urumva iyo umuntu yagiye mu ishuri uzamara ibyo zo mu ishuri gusa, ibintu byo mu rugo urazibagiwe. Ikintu cya mbere azashika iyo abajije, ahubwo sinzi impamvu atambajije, azambaza ngo: "Se ruguru mwameze gute?" Ntibarafata Uvira, kutambajije. Yabimbajije. Wakera wabajije. Ni umugabo. Ah, mbese mu Bukavu ubushize yarabye ngo se Bukavu ntirayifata, ngo se tirabatombe. Kandi yarafashwe. Ngo se Uvira, nta makuru baba bazi. Nta makuru. Nta makuru baba bazi. Bo, ubwo nanjye kumenya abacu nibo abacu nyine bakunze kumbwira yuko nyine uri hano mbona ko akeneye kuba yakubona. Ndavuga ati reka tuze tuzajya none nanjye kumenya nawe umenye, hanyuma uzuze amazina yawe bayita nyine ibyo wavuze usanzwe uzi n'ibyanjye. Niryo ryawe cyangwa ni irya sogokuru? Ayawe kuri Amazina nyakuri niyo ngiye kumubwira, amazina nyakuri bayita. Natwe ntitukuyazi, tuzi gusa Rutazungu. Amazina nyakuri bayita Rutazungu Ruramira Pacifique. Rurangira. Ruramira. Rurangira. Bakunda. Hanyuma ndi umuhiga. Urumu. Umuhiga. Mushiki wawe rero niba wari ukitinda cyangwa se niba baratinze. Ikimenyimenyi ni ikimenyetso nuko mutarara hano mwembi. Urumva ubwo ni ukuvuga kuba batarabikubwiye, urumva ni amakosa yakoze kuba batarabikubwiye, ariko nyine uzihangana n'ubundi tagiye, iherezo ryari ugushakwa buriya ntabwo umwana. Nawe igihe cyo kiragiye, niwe ukurikira. Umukobwa w'abandi sibyo kimwe n'uko nanjye natwaye mushiki wanjye uzacitse ubu uzamutware kandi ni mwiza kabisa. Hanyuma ndishima kumenya iyo utavuze wenda cyane, ariko uzakora ikindi gihe uzaba wamenye, sibyo? Nawe nkahumeka se wabaye nk'umugeni ahubwo noneho. Ahubwo karaje kurira. Namubwiye yuko munagiye mugiye kuza. Uwacu nawe yazamira namubona. Ay, mama we. Noneho ndamubwira. Nawe se ninde ugutera amarira nitugera ahantu? Yego, twebwe ntitwayagutera. Umusigira inzoga, uwo nguwo ugomba kumusigira inzoga. Udashamura ubundi tudashamura. Aya masho yabaje. Ntabwo wogenda utamusigira inzoga. Hanyuma namubwiye ngo hari abashyitsi bagiye kuza, aramba ngo se Marike yari, ndavuga ati tawe wasanze hano wapi? Ndavuga ati Marike yarabombotse, ariko n'ubundi nibo baje kudusura, barahita bagenda kuko bari hano hafi tu. Mubwira nyine uko mwiriwe agasarani, murazamuka mujya gusura na sister, nuko rero muragera hano tujye dusangire nitumara, kuko niwe w'ingenzi. Nawe jewe nari nsanzwe mbazi n'utari ubazi, kandi kuvuga ngo tugere Kampala si none n'ejo. Muzaza kwibura nyuma se ni ukugira gute? Ese nubaza bibura bakaza? Eh, Gutinyuka gutinyuka. Nta gutinyuka bibino. Uzaza gutinyuka. Ntago gutinyuka, iwacu utaza gutinyuka amaze imyaka 2. Oh, Oya. Iwacu ntuzaza gutinyuka mbese yarabyaye siko bimeze. Tukivugika cyane. None ga ndanyuzwe na ndanywa. Oya, ariko twari. Basukira amata Abanyamurenge bazamabanga mpaka basukira amata muyange, tuzavuge ngo mwavuye hano mwanze amata. Tuzi amata. Inzanyemo kandi Eh? cyane, ariko wikwigora. Kandi ibyo bijyana n'abandi babiri. Hano urabona muri muno Mureke mbabwire. hano niyo mwaswe kweze. Sasa ikibazo cyabayeho, twabanje None ibyo bijya n'ibyo bizi. Twakiri twariye. None se mwamuzi ko mwariye Mubitware saa Joanne. Nimba ari abantu tuziranye, Bitware nyine. niba ari abantu tuziranye bagira apeti, ducishwa n'uwa mbere kuko mwari mwaziteguye. Nuko bo mureke twebwe. Ndanywa. Basukira amata, basukira amata, suka amata ubu. Oya mashi, oya mashi, ni ukuri turamutse ntabwo nagenda n'ukuri kwigora umuntu. Mutagira iki? Ndagira urabaherekeza, urabaherekeza cyangwa turemera? Turemere ko yashatswe ari ntabwo wamubwiye, wamubwiye gute? Wamubwiye ko yashatse, none ku ishuri nini yarashatse. Mureke tugendere. Muheze nimero zimuheze. Tuzamuha izawe, tuzamuha. Nazifata. Bari bareke tuti tinye imodoka, gutekereza urugendo turimo hano bakereke se miraka nibwira madamu. Wowe wabona. Nagenda baherekeza. Bagenda amwemezaga rero. Ay, ay, ay. Ay. Ariko Oh, isogezi. yana. Oh, isogezi zanjye. Ndanyuzwe. Navuze basi n'amagambo nyine. Ava. Kandi kera wari wemeye. Ndikwambura n'icyo navuga kubera ko nzitaje. Ninde akubwiye ko atashatse? Kuki barakora? Wari uzi ko ari hano? Amejua, mimi najua tu atajua. Yabimenye gute? Oya siti mukubera ikina mzura wonye, hapana marike ntabwo yagiye. Kubera ko atogenda. Eh? Uyu mwana azi kwakitinga n'uwa. Niba. Oya ukuntu yari. Bareze zari zigishoboye. N'umugeni neza. Reka tube abanyakuri, sibyo? Ureke kutubesha, eh? Buriya nyine twese hari igihe umuntu ugera ukavuga ati wenda ibi bintu bishobora kuba ari ikinyoma, ariko hari kamwe wazigera ukemera. Habe. None se ko waba wagutse uduherekeza? Kuva no gutangira. Ko waba wagutse uduherekeza, none se nyine nari kumutwara, nari kumutwara. Ahubwo aho yabyukiye. Njyewe nari nkeneye guhamutureka tugende kuri gate Muri- Nari mvuze muri tugende cyane nawe nari kumutasa.